Keti, ako mwana, uzi ko tutari duherutse kwicara nk'uku nguku ngo tuganire? Akazi karagiye karadutwara. Nshatse kureba ibihe byabaye bibi, akazi karakaze, nta n'amafaranga. Ariko Danje. Ariko we, hari ahantu tumaze iminsi dukorera muri biriya byaro, kugerayo byabaga bigoye. Basitambeshye, mwebwe mubona amafaranga, ko njye nayabuze, ndakora reka amafaranga wapi. Shase azaza, amafaranga azaza. Reka tubihange amaso turebe wenda ko tuzayabona, hari igihe tuzabona ko dukorera ukuri pe. Ntabwo biba bimeze ariko. Uzi ikintu nari ngutumiyeho? Ntengeye kukubaza, uracyari muri ya mishinga? Iyihe mishinga? Yo kubakira wa mukobwa. Eee, iyi ndacyayirimo, ndayikomeje. Ntabwo Mana Ese ko ntamuhemukira? Ukorera ubuntu. Shawe, ni ukuri biba ari ukumufasha. Ariko Mana Nakubwiye ko ari yanjye! inshuti yanjye. Ego Mana, uzi ko namukuyeho amafaranga? Umukaye amafaranga? Ubwo se ubwo wagiye uvuga ngo iki? Ego kumana, naramwese ngo ni mushiki wa Bemba. Ariko mbega umukobwa hano nuko. Nayamukuye, yarayampaye. Njye ntabwo nakirirwa nkorera ubuntu Yego, ese nkawe. guhanga. Ubwo se mumeze mute? Sha, mu rugo turi aho, ni amahoro. Winaraho? Aha nari aho gusa ukabimereye nabi. Wese. Sha, mwambwe mu rugo turi aho, mame nyine urabizi yuko yavuye hanze. Ibyo tunabe umwaka mushya. Kuri twese. Wabuze uko wibagiwe ko tutanaheruka, duherukana muri uriya mwaka washize. Ntabwo nari nkibyibuka we. Ntabwo ko Mana yandi ukumva akazi karagutweraho n'uruhande koko, ku buryo utatekereza yuko umwaka washize turi mu wundi paka pe. Ntabwo umuntu aba abyibuka we. Rero buriya munyana nuko nakwihoreye, ariko siko buriya Bemba ngo igicuri. Ntabwo igicuri. Tangira utangare, nakubwiraga ibiro bya Bemba kenshi kampingi, niyo mpamvu iki kiganiro ntigeze ngikuzana, ariko ndabona bigeze habi pe. Nshaka ko ibi bintu mbikubwira rwose ukabaho ubizi. Ariko Keti sha, ntabwo uri umwana mwiza. Igihe cyose tuziranye ntiwambwira icyo kintu. Ariko munya, uribagiwe ukuntu wancushubuzaga njya kuvuga kuri Bemba ukenda kunkuramo umwuka, urabyibuka? Ese ko wambwiraga ngo gukunda umukozi wo mu rugo ngo ntibikwiye? Nuko rero aho hari hakubiyemo byinshi wari bunshake tukaganira neza, apana kurwa umfata kuriya. Ariko se we. Ukazajya uhora ubwira uriya mukobwa wo mu rugo ngo ngere nkushinga arazanirwa nkubwira ku mugabo wawe. We, umva Mana, ijya ukura aho ngaho ubujiji. Igihe cyose wamukoreye, size nta n'10,000 uramukuraho. Ntabyo rwose, mva nkubwije ukuri, naramukoreye rwose ibintu kugira ngo bigende neza, n'ubundi kugira ngo bizasoze amahoro neza, abone ko namukoreye neza cyane. Ego Mana yanjye, ubwo se uzavuga ko wamukuyeho iki? Shawe, ntabwo nigeze njya kumukorera mfitemo inyungu, ndi bugiremo inyungu rwose. Oya, kangura ubwenge bwawe. Yego Mana yanjye, ubwo wabigenje ute? Njye narambwiye ngo ni mushiki wa Bemba, kuko Munyana nabonaga afite amafaranga menshi nayo gutera inyoni. Urabyemeza neza neza? Ndabyemeza. Arabyemera nawe. Namukuye hafi miliyoni. Yego, miliyoni yose? Yose. Yego wa mukobwa we. Umva nkubwire. Uzi ko uburyo bwose uri ikiryabarezi. Ego ko Mana yanjye, njye ndakubwiye ko nakora ibintu bitarimo inyungu, reka reka, ntibibaho. Ahubwo woweho reka nkubwire, jya umubwira ati agasima kashize, mubwire ati weho jya umubwira ngo nakoresheje abakozi 10 kandi wakoresheje batanu. Yego Mana yanjye. Nabishobora we, sha, byiga ubishoboye, mujye mukora. Niba nabishobora. Iki gihe se hari umuntu ugikorera ubuntu ugihari? Yewe nene, ntabwo rwakorera ubuntu, ariko inshuti yawe urayigira. Ariko inshuti itibwiriza ngo igwe na bitanu nihe nshuti? Yego Mana yanjye. Va muri ibyo, va. Mbabwa igicuri aha. Yewe Keti, tuganiriyeho, reka tugende. Sha nyine munyawe, ibyo ngibyo nkubwiye ugenda ubitekereza, amahitamo ni ayawe, nzabona uko bizagenda. Ubwo nyine ni uko. Sawa, nta kibazo. Mwari mumeze neza ariko mu rugo? Muri aho. Yewe, ubu ndetse ndaje muri aho. Amakuru? Ni meza, umeze ute Munya? Ndaho. Yego komana, ko tuburanye hora? Cyatura none se umwana yarakize? Umwana yarakize. Ameze neza? Hari aho yarorohewe. Kuko Imana ishimwe kuba umwana yarorohewe pe. Sha, yarorohewe pe. Ahubwo warakoze. Cyakoze ndagushimira. Ni ukuri. Twe twaraburanye ngo mbura ukuntu twabonana ngo ngushimire, ariko ubu numva nabitekerezaga ko nza kugushaka ngo ngushimire. Ariko se hari akantu nshaka kukubaza nagezeho amatsiko. Iwabo wa Bemba mvukana muri abana bangahe? Ni Bemba n'abandi bangahe? Abana bangahe? Uretse ndaje ngusubize. Ariko se wa mudamu ko mubuze agiye kambwiye ngo buretse ngo araje ansubize agiye, yego ko swa nitahire da, ndabona nziritse ku katsi.